Sashimwe nkomeje kubifuriza kugubwa neza aho muherereye hose kandi ndibwira yuko umwami Imana akomeje kubarinda kuri iyi tariki ya 30 z'ukwezi kwa gatandatu. Nejejwe n'Imana mu mutima wanjye ko tujye kuganira ijambo ry'Imana. Ni tariki isoza ukwezi, kwezi kuba ari kunini, ariko dushimye Imana yuko Imana yabanye natwe no muri uku kwezi ikadufasha ikaturinda tukaba tugushoje turi amahoro. Ndatekereza kandi ndizera neza ntashidikanya yuko namwe mwese abatwumva abo tusangiye ijambo ry'Imana rya buri munsi Imana yabanye namwe kandi mufite amashimwe mu mitima yanyu. Twasomye uyu munsi mu gitabo cya Mose igice cya 7 n'icya 8 n'icya 9. Dusoma muri Zaburi nziza y'ijana na 4 ndetse no mu rwandiko Pawulo yandikiye Tito igice cyaho cya 2. Muri Zaburi y'ijana na 4 ni Zaburi yo gushima Imana. Umwanditsi wa Zaburi yitegereje imirimo Imana yakoze, areba imirimo y'intoki zayo, areba umwuka duhumeka, yitegereza ibyo Imana yaremye uburyo ari byiza, atekereza uburyo Imana yagiye imurinda mu buryo butandukanye. Ku murongo wa 38 aravuga ngo nzajya ndirimbira Uwiteka nkiriho, nzajya ndirimbira Imana yanjye iteka ngifite ubugingo, Imana nishimwe cyane. Bene Data, twifatanyije n'uyu munyezaburi dushima Imana twibutse imirimo Imana yakoze mu gihe cyose gitambutse, ndetse by'umwihariko muri uku kwezi turi gusoza. Wibuka uburyo Imana yabanye nawe, uburyo Imana yagiye gufasha mu byo yagutambukijemo, mu byifuzo wari ufite. Ureba aho Imana igejeje ikora, nurangiza uyiramburira amaboko. Kandi biradukwiriye ko dushima Imana tugifite uburyo, tugihumeka, tugifite uyu mwuka, tubasha kuvuga, kuko hari igihe umuntu ageramo akaba atagishoboye kuvuga, atagishoboye gushima, nta mashimwe yuzuye, agatungwa n'ibyo yakoze mu bihe byashize. Rero tugihumeka uyu mwuka w'abazima, tugifite ubu bugingo, tugifite ubu buryo, biradukwiriye ko dushima Imana, tukayinezererwa, tukibuka imirimo yakoze. Imana ishimwe cyane. Mu gitabo cya Mose, mu ncamake y'ibyo twasomye muri bino bice uko ari bitatu, bakomeje batubwira ibyo Amosi yeretswe. Hari harimo ibihano bitandukanye bizagera ku Bisiraheli kubwo kurenganya abakene, kubwo kutumvira Imana. Bari baragiye basubira inyuma, bibabaza Imana. Hanyuma Imana ihagurutsa Mose, imwereka ibihano bitandukanye bizabageraho. Hanyuma mu gusoza iki gice cya 9 twasomye, batubwira uburyo Imana yasezeranye nabo umugisha ku iherezo. Iyo usesenguye ijambo ry'Imana ugasoma neza, usanga uyu mugisha yabasezeranyaga ari isezerano Imana yabahaga, ari Mesiya wagombaga kuzaza gucungura ubwoko bw'Imana. Reka rero tugaruke cyane ku butumwa bwiza Pawulo yandikiye Tito, cyane cyane kuri uyu murongo waho wa 7, aho yamubwiye ngo wiyerekane muri byose nk'icyitegererezo cy'imirimo myiza, kandi mu igisha ryawe ugaragaze uko uboneye, udapfa gutera waraza, n'ijambo ryawe ribe rizima ritariho umugayo, kugira ngo umuntu uri mu ruhande rw'ababisha amware, atabonye ikibi yakuvuga. Imana ishimwe, kandi Imana ikomeze kudufasha no kutugirira neza. Ni amagambo meza cyane nakunze. Bene Data, muri iyi minsi ndi gufashwa n'ijambo rigendanye n'imirimo, imirimo myiza, umukristo n'imirimo. Tumaze iminsi tuganira ku ijambo ry'Imana mu buryo butandukanye, aho nsengera kuba tuba turi kumwe, turi kureba imirimo y'abera cyangwa se umurimo w'ivugabutumwa. Buriya umuvugabutumwa ntabwo ari wa muntu ujya hariya ngo avuge ijambo ry'Imana gusa, ahubwo hari iyindi mirimo umuntu w'Imana asabwa gukora, inayo ivuga ubutumwa. Umukristo n'imirimo muri iki gihe ni ibintu Imana iri gupimiraho abantu. Imirimo yacu ni iyihe? Imirimo dukora, iyo Imana itubwira ngo imirimo y'abera izibukwa, ni imirimo imeze ite? Imana idufashe. Imirimo tugomba gukorera Imana, tugomba kuyikora ikagaragarira muri bagenzi bacu, mu byo dukora. Hari umuntu umwe uherutse kuza arambwira ati, nari nagiye kwa muganga kugemurira abantu badafite
kirengera atubwira ko hari abantu bamaze imyaka irenga 10 mu bitaro badafite umuntu bageraho badasohoka bababaye cyane ajya agira igihe agateka ibiryo akagenda akabashyira uwo ngo ni umurimo mwiza Imana izamwibukira kandi nivuga butumwa rikomeye abakoze rero Pawulo yandikira Timoteyo yandikira Tito Prito yaramubwiye ngo wiyerekane muri byose nk'icyitegererezo cy'imirimo myiza Imana ishimwe cyane iyi mirimo myiza Imana idusaba ni imirimo dukorera bera ni imirimo dukorera bene data bababaye ushonje ukagira icyo umumari ukamugaburira uwambaye ubusa ukamutekerezaho biba bibabaje gusengana n'umuntu mukabana n'umuntu imugendana igihe cyose yambara umwenda umwe kwezi kugashira ukundi kugataha nyamara wowe ufite imyenda yuzuye yagusagutse ariko iyo ufashe muri iyo myenda ukamuhereza ubukoze umurimo w'ivuga butumwa ni ya mirimo myiza rero kuba icyitegererezo ntabwo ari ibintu tuvuga ku magambo gusa ahubwo ni ibintu dushyira mu bikorwa abatubona ko dukijijwe abatubona ko twakiriye Yesu bakatubonera kuri iyi mirimo tukaba icyitegererezo muri iki gihe gutandukanya abantu umuntu w'Imana n'umuntu umuntu ukijijwe n'umuntu udakijijwe biragoye kuko usanga abantu bajya mu gikundi bakajya mu kivunge bakivanga wareba ibyo akora ukabutamwita umukristo ariko bene data nimureke tube icyitegererezo umuntu nakureba akubonemo izina ry'Imana akubonemo ishusho y'umwana w'Imana kubwo imirimo dukora imirimo y'aberezi bukwa bene data Tito rero Pawulo amuhugurira kuba icyitegererezo cy'imirimo myiza mu byo avuga ngo atari ugupfa gutera waraza atari ukuvuga ibintu tutari bushyire mu bikorwa atari ukugenda twambaye ishusho yo kwera nyamara tubihakanisha imirimo dukora Imana idufashe kandi tugirire neza nagira ngo rero mwene data wumva ubu butumwa umvira ijambo ry'Imana urebe imirimo ukora niba hariye wakoraga urusheho gushyiramo imbaraga niba kandi utajya gutekereza ku mirimo yihiranga ubukristo bwawe utangira uyu munsi utekereze ku cyo wakora kugira ngo dukomeze dufatanye gushyira ubwami bw'Imana hejuru Imana rero ikomeze kuduhana umugisha kandi mbifurije gusoza neza uku kwezi no gutangira ukundi Shalom shalom.